rero mwa bantu anahinje kuba ko tukibafitiye agaseke ariko already byamaze kugaragara hanyuma murabibona hari muramuzi mumaze kumumenyera hari filime nyinshi mwagiye mumubona mwagiye mumubona makina uyu munsi rero twamuzanye hano muri studio wemerewe kumubaza ikibazo icyari cyo cyose ushaka umva nta hantu rwose uheze ubusanzwe bamubona mu mafilme anyuranye my heart murabizi mu gihe mu gacatinga mukagira mute uyu munsi twe twamukuye muri filme yaje icyara muri celebs kugira ngo mumubaze ibibazo yego rwose ikimwe ajya kuvuga ngo wampuzana uriya mwana w'umukobwa nabimubaza namubaza iki kibazo hanyuma reka dutangire tuguha ikaze yego tangire utubwira n'amazina yego amazina yanjye nitwa Umurirwa Aziza Naila nkaba nkoresha izina na muri filme muri filme nana kufi kufite isoni njye yibutse abantu amafilimu ugaragaramo filime zose ugaragaramo ubibutse yego njyewe ngaragara muri filme My Heart Big Mind nyine Big Mind niyo kuri Big Mind nyine Empire My Heart ica kuri Kiramani Empire agaragara muri Love Story ya The Message kwa Nyambo hari na filme nshyashya ndi gukinamo ariko ntabwo nzi neza ariko ni filime yawe nawe irimo yego nagira ariko nagira cyane yego okay mu rugo ni heza aho ni kuko nsanga aho ushaka kavukire yanjye ni muhanga akunda muri kigali ariko nagira murugo ni muhanga kavukire yego mumakire nina w'umukecuru n'umusaza bari sinagombwa ntabandi bajya bikubwira bronze wandetse ni njyewe ukiriho kureka ntabwo nana nibyo bajya bikubwira ababikubwira cyane ni abasore n'abagabo ababikubwira cyane ni abasore n'abagabo unambaye neza by the way ukimara kubona post igutumira muri Celebs magazine sa nkumbwira uko wiyumvise numvise nishimye koko iyo ukora ibintu ukabona abandi bantu barabibona biguha courage bikakumvisha neza ko ibintu urimo uri kubikora none se impano yo gukina filime ngenda gukurikira by the way hari n'ibyo ngukundira ndaza kubikubwira ahubwo impano yo gukina filime nana yarayivukanye byaje bite gukina filime nana kuriya kuntu ukina ukora mu ruhara rwo mu bwanwa mu bituza ukuntu rero njyewe nakuze numva nzakina filime abandi nkiri muto barabizi numvaga nyine nshaka kuzaba umukinnyi w'amafilime ariko kubigeraho bibanza gutinda urumva gushaka ukuntu uzagera ahantu uzagera ugufatisha biba bigoye ariko nyine icyo umuntu akunda aba agomba kugiharanira narabiharanira mu segonderi wize iki ni ukuvuga ngo noneho no ku ishuri ntaho bifite aho bihuriye no gukina filime mbese Kigali ko wafashe imitima y'abanyakigali wahageze ute mu bya filime nakomeje kubikunda nkabikurikirana mpaka mbikizeho nahise nibyo byakoreye wageze i Kigali ute muri filime ntekuzi Kigali iyo naje nje gushakisha ubuzima nk'abandi bisanzwe yego n'abandi baza noneho kubera ko ari ibyo nashakaga kugeraho n'ibyo nakundaga nkomeza kurwana nabyo mpaka igihe mbikenewe kweri ndabona Pauline yafushye hari ikibazo nshaka kumubaza ngira ngo asangize n'abanyarwanda n'abantu bashaka kuba barahuye n'icyo kintu bitinyuke nigeze kuganira nawe ambwira yuko hari ahantu yigeze kujya gukina filime bamubwira ko isura ye itakina filime uyu munsi ari gukina filime ndagira ngo atubwire kuri icyo kintu avuge uburyo yabiciyemo uyu munsi akaba ari nana ukomeye muri filime My Heart n'izindi filime zikunzwe ikintu icyo nababwira umuntu ukunda ikintu icyo cyose ntazagira umuntu guca intege ku kintu ushaka kugeraho focus
Yego dushusho byagenze gute tubwire nyine usangize abanyarwanda uburyo icyo gihe byakugendekeye. Nese bavuga ko afite agasura n'isura ye nabi. Urumva abantu twari turi kumwe aho hantu urumva bari bandengeje amasura se nabihakana. We umuntu washakaga gukinisha filme ntabwo yigeze yita ku kindimo yitaye ku byo ari kubona ako kanya. Buraho yasanga yaza kuba twarakoranye ubyaye bari kuba byaragenze neza. Akaguca intege none se abenshi baduca intege bigakunda wowe wabyitwaye mu buterana njyewe ukuntu njye meze ikintu cyose nshaka nkigeraho ngwana nacyo mpaka igihe ndacika intege nkakigeraho warwanye nabyo mpaka bigezeho hanyuma reka twakira abantu telefone ni iyo ni 0785 632 2289 no kuri WhatsApp feel free mwirekure cyane ganira nanana mu mafilme anyuranye mu muziki uturusha ikibazo washakaga kumubaza kimubaza araha ikindi aho atubeshye yego umuhinyuze kubera ko mwarakuranye mwarakundanye narasangiye umva mwirekure vraiment yego nakunze kumwitegereza kuva hasi kugera hejuru hari byo nagushimiye one witeguye vraiment allo flash allo yego turakumva namor uyu ni umwana mu mukupe dushaka ko nanaganira n'abantu bakuze bari macukuntu bafite n'amafaranga uri munsi y'imyaka 18 ntabwo turi bumwakire hanyuma rero nana yego very smart umukinnyi wa filme uteguye neza cyane kuza hano ntabwo polino umenya yagutunguye kubera umenye yaguhamagaye ugeze nana agahita ko abaduka yiruka siko byagenze amahere nari ntabwo nkunda kuyamba ariko waratoboye ariko ntabwo nkunda amahere no muri filime mbona nta yaba yambaye ariko utangiye kuba PR wese utangiye kumuvugisha uyu ariko ntabwo nkunda kwambara amahere na sinzi impamvu na cuduka ntayo namba ni ukuvuga watoboye amahere na si wowe watoboye wagendeye mu Kigali cyangwa kuza usanga nakuzanze ntoboye iri kubabaza oya nayo hari igihe biba ngombwa ko nkwambara nkadushyiramo ntacyo none se ntabakunda kubona utoboye nta mahere na bakanda bikabatusha bati nana yayibagiwe oya abashuti banjye bo barabizajya bambwira se tutajya wambara amaherena batizayakugurira niyo wayangurira nkayambara nyambara iminsi mike nkahita nyakora ndabyibagirwa akunda kumbabaza afite nimero z'umuganga gakondo wahasiba nonaha direct niguhe se tumuhamagare ntabwo mbikeneye cyane ikindi kibazo cy'amatsiko hari ahantu hamwe nabonye mwakoze ikiganiro wowe na Bobo urabizi ko ari muri filime mukina nka boyfriend na girlfriend nubwo muri iyi minsi bitameze neza muri filime ariko byavuzwe ko no mu buzima busanzwe yaba ari boyfriend wawe maramatika abanyarwanda urumva n'ubu ngubu muri nyine urumva ntabwo bimeze neza no mu buzima busanzwe se cyane ntabwo bimeze neza ari ukuntu bitagenze neza turabona nabyo ubu ngubu twabaye tugize twabaye duhagaritse mwarapozi uravuze ngo ibyo muri real life ni nabyo muri gukina muri filme oya ntabwo twari tuzi ko story zanagenda kuriya kuko twe dukina tugenda kuri sete tugakora akazi ntabwo twe tuzi mukina ibibarimo n'ubundi nka shushu sheri out ya ntuza ya sine ya ariko n'ubundi ibyo muri kubona ntabwo turi gukundana ariko tuzongera dusubirane muri filime muzasubirana ariko mu buzima busanzwe ho mwaratandukanye mwaratandukanye burundu mugatandukana se mugakomeza gukinana iribe bire n'akazi conflict nta kureba atakagatsi oya rega akazi gatandukanye n'amarangamutima ubu se ko nkina muri filime ntukana mvuga nabi mu buzima busanzwe nkaba ntabishobora urumva kara n'akazi gatandukanye n'ubuzima busanzwe ni mare n'abana impungenge abashaka babona nyine muri filime ngo ndasakuza ndi umuntu mubi
nyine nawe nabo nakivuga ngo ndi mwiza ako buri buzima bwo muri filme nyine nabo nashaka none se nge iyo ndi kubareba urumva misemenya ko mwatandukanye mpita nibaza bimwe wari waramenyereje Bobo mu rukundo rwanyu rusanzwe muri gukina atabiheruka ntabwo biteza conflict oya nahantu bihuriye umugiraho mushwana oya banimero Bobo ni mugenzi wa ibada ndashaka kumuhamagara mubaze uko ni ibintu bimeze bayimye ndabakareko rwose arave mu kiganiro twumve nawe ariko tuzamutumire tuzamutumire mu kiganiro iki cyakabi tuzamutumire banazane kwanze noneho twe tubabaze eh byaba ari sawa we na Bobo bazane hano mu kiganiro batubwire ese nyuma yo gutandukana biyumva gute ubusumenye ko Bobo yagusimbuje undi arahari nta kibazo nase ko ubuzima nubwe biri muri gukina muri filme ariko hello hello Franz hello hello ye tugeze ku cyo kugusimbuza mita nta turakumva ngiye kuzana marira mu maso karame karame turavugana nandorere hello Franz Merci beaucoup. Merci beaucoup. Cyane. Oya oya nahamenye azaza murongo ne uzamuzana. Azimwereka. Den uyu mwuga wa sinema kuba kindi kuba kobwa n'abamama. Mubona muti imbogamizi zirimo n'izihe. Imbogamizi kuba sisa nkaho twese tunganya. Imbogamizi impora nazo naze n'abahungu bahuriramo nazo ni bisanzwe. Yego. Wenda ikintu kigora muri sinema nyarwanda. No kubona aho umenera ngo werekane ibyo ufite yego no kugira filme ifati kujyamo yego ako ibindi ufite ubushake ibindi byose birashoboka hari ari message mbonye iri kugenda iri hano igaragaza ko ngo nana nyuma yo kugera i Kigali ngo ntabwo ajya asubira ku ivuko Dorengi niba uri kujya usomura ubibona iri kugera scrolling umuntu arabe kugera Kigali kamamara ngo abo kwivuko ntabaheruka yarabibagiwe uwo muntu usoma banza ahubwo nibyo se ko arabeshya ahubwo umuntu naga nti neza ubujye usubira imuhanga urumva ngiye mu rugo na muntu haba kujya ahantu udafite umuntu wasanze biragoye ako rimwe na rimwe njya nyaruka nkasura n'abaturanyi umuntu rero ntabwo nzi neza nimba tutajya tubonana yo kutuvagira nagiriye ugashaka icupa data twibwiriye nk'umwihariko wawe nana ikintu gituma ukurura abantu bari kureba ari amafilme yawe anyuranye niwe mwihariko ufite muri uru ruganda rwa sinema mwihariko wanjye niko ibintu ndimo mbikunda icyo nsabwa gukora cyose ngikora neza yego njya nkora n'ama repetition mu rugo wari wabona umuntu uri kwikina nawe bakora repetition oya njyewe nta ngenda njya ndeba amafilme bigana n'abandi nkagerageza nyine nka mba mfite abo ndeberaho nkagerageza nkigana ibyo bakora kandi niyo nanjye ndebye uko nakinnye mabona nakinnye aka kanya turi kumwe na amahirwe kuba turi kumwe na nana bitunguranye Bobo mukina na muri filime umenye ko nyuma y'iminsi mike mutandukanye afite umukunzi kandi ari gutegura ubukwe ku buryo ejo buzaba reaction kina kanga gato ako se popo ubu koko wirengagije ibihe byiza byose twagiranye uhise unsimbuza aka kanya ore tugiye no gukora ubukwe basiye wihangana basi ndameza atandatu agashira Bobo ubu kuko uhise unsimbuza byoroshye kano kanya ya nyine nta kundi nta yandi mahita basi uzahirwe ku izina ry'imana ryo mu ijuru ariko aba ubunyagahene nta bwoba afite nyina wa mbogo kanyo
abana bavuye ku ishuri abana bafite talent abangaba baraje batwite muri cinema ibintu biri ku rundi rwego bafite impano ariko uburiya ntago ntago twatwika ngo tubarushe kuko bo baduharuriye inzira batumye sinema nyarwanda imenyekana gira agaciro nubu byo dukora tubikesha kuko buyo tutaza kubagira ntago twari gukina mu filme rero ntago twavuga ngo turabarusha ahubwo tuje kungirana imbaraga aho bacitse intege ngo twe tuhazamure dukomeze tuzamure uruganda rwa sinema urasenga ego usengera mu itorero ndo mu Islam Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ufite tworoshye twongere numve. Natwari mwiza hose. Ariko mbaye cyakonde. Iyi weekend iraryoshye. Iyi weekend ni show. Ikibazo kirimo ni iki? Ikibazo oya ngiye. Abantu bazamaga. Aho kanzi. Karame karame. Tumeze neza turavugana nande yambaye neza kweli n'ukuri merci beaucoup yambaye neza cyane arabereye kweli murakoze ikibazo ushaka kumubaza yego ni Florence Merere ngoma ndari se nana karame nani ko kimana yo gukina filimi Uze kunyandikira kuri Instagram yanjye tuvugane. Ni yitwa Instagram yawe. Umurerwa nani. Ntabwo ukoresha imbuga nkoranyambaga? Yego. Nyuraho ngaho kuri iyo nimero ya WhatsApp duhereze nimero yawe ya telefone. Eh ya flash. Nyuraho kuri nimero ya flash ya WhatsApp isonzwe 25 duhe nimero yawe. Ariko se nawe uri mwiza? Nawe urakwikiye sawa sawa ubona byacyamo. Apana impano turavuga n'ubwiza abana ikimero kiri sawa ase kuri bwa umwana w'abana uri sawa usa neza nabyo ugeze ubwo ubwo gire ntiwe ntabwo ubwiza bukina filme yakina impano natwoherereza nimero ye kuri WhatsApp nanayibone bazavugane amufashe nawe yigaragaze ariko ndacyafite amatsiko kuri nana yego nanahagaza ate mu rukundo uyu munsi Nanase yegereze mikro imeze neza nta mukunzi nta n'uwo nshaka nta n'uwo nshaka ndacyari gufocusinga kuri njyewe hari byinshi nshaka kubaka ubu ngubu nta mwanya wo kujya mu rukundo mfite ushobora kuba ari guheruka gukomereka cyangwa se ari bishobora biheruka kukubera oya nta birenze nuko hari ibindi bintu bindi ndi kwitaho imyaka yawe se ko ari imyaka ikeneye pipiriri pipi utabishaka aracyari kare turacyafite byinshi byo gukora mbere yo kujya iyi mpeta wambaye ivuze iki ni just ni umurimbo nk'uko nambaye ariko ahantu yambaye hafite igisobanuro Pauline uzi kujya ukora recherche urabizi iyi mpeta hana yambaye ndetse Pauline ko yambaye mpeta eshatu ntabwo Pauline arimo ni wowe te kubaza yambaye muri fiancaye muri fiancaye yes urumva ni murimbo nk'uko wakabaye ariko ni muri fiancaye just na karimbo mba nashatse kwiyambarira gusa none se ubu ntabwo uri gusubiza inyuma ntabwo ari design ya ariko n'ubundi nta nubwo nakubwiye ko ntabyo ndimo ahantu yambaye se ahantu yambaye se Reka tugukuremo tukijugwe kuko n'ubundi nta meaning gifite. Oya kandi mba nyambaye nyine ari umurimbo. Urumva ni umurimbo wanjye mba niyambariye. Ni umurimbo tu. Ni aka design. Nta bindi bidasanzwe. Nkuko nawe wambaye ako kantu ko kukaboko. Ngiye ku maboko. Nkuko nambaye n'isa. Hanyuma ukaba uteganya gusohoka muri iyo uteganya kwiyangaza cyangwa se kuvuga ngo ubu noneho ngeze igihe nagira umukunzi bukwe bukaba pipiriri pipi sava cyane. Nk'ibyari iyo mudu mvuza ivamo. Bizaterwa katonde dushaka amafaranga dukore n'ibikorwa hari abasore bayafite banadukurikira bavuga bati njye namfunga nayabo ntabwo ari ayanjye rega biba byiza iyo umuntu afite kandi nimero tutibahe rwose kadutange nimero ya nana 0 7 8 poli ntabwo yabyanze tuzayibahereza ubutaha yabyemeye Ego. Twamutumiye ari kumwe na Bobo. Hanyuma ikibazo cya nyuma
tunagana no ku musozo yego nagira inama ababyeyi badakunze kurekura abana ngo bajye muri filime batekereza ko ari uburara hanyuma unagira inama abakobwa bahuye n'ikibazo nk'icyo wahuye nacyo cyo kuvuga ngo we ni washo nushoboye mbese niki bakora inama kuri bo ubundi dusohoza ikiganiro cya mbere nagira inama ababyeyi mubyeyi umwana n'uwawe akora n'uw'igihugu afite inzozi ze afite ibyo ashaka kugeraho kandi n'ukuri ibyo ushaka kageraho ntabwo ari byo we atekereza shyigikira umwana wawe umurinde kujya mu bibi ariko ibyo ashaka umutera imbaraga zo kubikora kugira ngo byibuze uzaba itafari rikomeye ku buzima bwiwe cyane intego sasa ufite muri ibi bintu bya sinema ni iyihe nana mu bihe biri kuza intego afite muri byo ntabwo njye intego yanjye ntabwo nshaka ko sinema nyarwanda izagarukira kuri YouTube kuma social network ya hano mu Rwanda natwe dufite imbaraga twakora amafilime tugacuruza kuri Netflix nubwo akiri imbogamizi z'ubushobozi ariko mudutere inkunga turashoboye aturi uratwibutsa social media ukoresha ku buryo umuntu ashaka kukureba uvuye aha buryo ashaka kubona ngiyewe nkoresha Instagram nitwa umurirwa underscore nana ntabwo ngira Facebook ibindi na telefone isanzwe ni kuri Instagram niho umuntu yanze underscore nana niho umuntu yansanga kuri YouTube ntayihariye yawe ihari oya ntabwo ndagira ibikorwa hanyuma reka dusabe turi no kugana ku musozo tubararikire ko mu kanya tugiye kujya muri Didos Boosting Your Talent muri iyo Didos Boosting Your Talent harimo Didos Quiz nabo nkeya yabaye miliyoni na 700,000 niyo turi butange uyu munsi witikwa mu kanya gato tugiye kubijyamo ariko sabe ku buhanga bw'ibyuma tekinisiye wa Bien Code dushakira indirimbo y'akazayirwa irimo ikizayirwa kama ni Lumba kama ni Koffi Olomide kama ni nani twifuza ko nana yaza gusohoka muri iyi ndirimbo abyinaho gake gake asohoka buri twe twakwigendera tureke nana tunamwifuriza weekend nziza ize kuryoha cyane hamwe n'aka karirimbo k'akazayirwa ryoherwa rwose twe turagaruka tugiye muri